ntibacibwemo n'abarangi inzira inacibwemo n'abanzi bawe boneza muri we komeza urugendo uce muri kiriso kuko ari we nzira yawe hanyuma ibyakurwanyaga bizajya bitangira kunanirwa kubera ko iyo wegera yesu uba wegera imbaraga z'imana yesu ashimwe data nongeye kubasuhuza mu izina rya yesu ishima imana ibarinze imana iturinze iturindiye mu buntu bwayo kandi ndashima imana yongeye kuduhuza nitwa twa pasita furansisi rukundo umushumba mu itorero rya bose andi profe nshyashya of jesos christ dukorera umurimo w'imana hariya nyere kandi ndabashimira uburyo mukomeje kudukurikirana ndetse mukurikirana ijambo ry'imana uyu munsi tugiye gusangira ijambo ry'imana rivuga ngo inzira yawe si yo nzira y'umwanzi wawe ndagira ngo mbahumurize mbabwire ko inzira yanyu atari yo nzira y'umwanzi wanyu ntabwo ari iyo nzira y'umwanzi wawe nzi neza yuko turi bufashwe n'ijambo ry'imana reka tujye mu gitabo cy'imigani igice cyaho cya cumi na gatandatu umurongo wa makumyabiri na gatanu bibiriya iravuga ngo hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza ariko iherezo ryayo ni inzira z'urupfu hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza ariko ku iherezo ryayo yajya kuyirangiza cyangwa se ageze kure agasanga yari inzira y'urupfu ubundi umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana iri jambo rivuga ngo inzira umuntu yibwira nta wundi wabimubwiye ahubwo mu mutima we yibwira ukaba uri aho warahisemo inzira wowe ubwawe ukiyibeshya umutima wawe ukagushuka ukiyibeshya yuko ari nziza nyamara iherezo ryayo ari inzira y'urupfu reka dutange urugero iyo umuntu yahisemo inzira yo gusambanyi n'ibindi nk'ibyo hari uburyo yagenda akumva afite inshuti akumva arashaka kunezeza umubiri we akumva arakora ibyamuruhura muri we akumva hari ikibazo ashaka gukemura ariko amaherezo y'iyo nzira yahisemo ugasanga ibaha inzira z'urupfu umuntu umwe w'umwana w'umukobwa yigeze guhitamo inzira nk'iyo agira bamushuka abahungu bakajya bamushuka bakamubwira uburyo ari mwiza bakamubwira uburyo bamukunda bakamubwira uburyo babonana bakamubwira noneho agendera muri icyo kigare agere aho yumva rwose nawe iyo nzira imunyuze kubera uko bamutaka kubera utuntu duto duto bagenda bamuha asoza atangiye kwinjira mu busambanyi igihe kigeze asama inda amaze gusama inda inda iwabo barabanza baramurwanya ibintu biragenda bibi bindi arabanza ajya kwihisha kwa ba nyirasenge igihe kiragera cyo kujya kubyara yanda hanyuma aciranye no kubyara biranga bagiye kumubagagwa ku iseta igihe bamuhaga telefoni yumvaga ko iyo nzira ari nziza igihe bamuhaga amafaranga na twa miti yumvaga ari uko iyo nzira nziza ndetse n'igihe yabaga agendana cyangwa asohokana n'inshuti ze yabaga azi ko iyo nzira ari nziza ariko amaherezo yayo yabaye inzira y'urupfu abantu benshi ntago ibiba byumva ndibuka umugabo umwe ahantu dutuye yigeze yigeze gusa nkaho yakirijweho hanyuma mu minsi mike iwabo haza kuba ubukwe hanyuma aza kugwa amaze kugwa aguye mu cyaha yaguye anywa inzoga aragenda aranywa none yatangiye kunywa inzoga minsi nk'ingahe aza kujya ahantu kusangira n'abandi bagenzi be arangira nabo gati ndatashye baramubwira bati tugurire n'izindi atirekareka bafite amafaranga urayafite ayakuyeyo arangije baravuga bati ntabwo yaducikana bamwirukaho igihe bamwirutseho agenda yirukanka hari ahantu kuri hejuru hari hasi ari kaburimbo hari umusozi noneho amanuka yirukanka ni nijoro yasinzemo hanyuma ntazi ibyo ari byo agenda yirukanka ntiyamenye yuko umuhanda hejuru arangije munsi ari ukumanuka nka kuriya barasatuye umuhanda wa kaburimbo hagati mu musozi none aramanuka ajya no muri borudire agwa amakubyi ijosi arapfa abitangira yumva agari nta kubaho utari kumwe n'abandi nta mugabo utagera mu bandi atangira iyo nzira yumva ari nziza ariko amaherezo yayo uratekereza ayo abayite rero iki cyanditse kiravuze ngo hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza nyamara amaherezo yayo ari inzira z'urupfu abantu benshi binjiye mu biyobyabwenge bayoboka iyo nzira bakagera aho bumva iyo nzira ari nziza ariko icyakubwira amaherezo yayo bigira bityo polisi ikabafata ubundi bakabafunga ubundi bakabakubitira ahantu ubundi se bakaba banabarasa kubera ukuntu acika iyo nzira igasoza ibahe inzira y'urupfu hari abajura bajya kwiba nabo mujya mwumva ibyabo rimwe na rimwe bakazamufatira mu gico. Ya nzira yatekerezaga yuko ari nziza arayiba amafaranga yatware cyangwa ikindi kintu gitware akigurishe arye yibesheho neza iyo nzira yibeshyaga yibeshe ari nziza. ariko amaherezo yayo iza kumubera inzira y'urupfu uyu murongo rero uravuga ikintu abantu bakwiriye gutekerezaho ese wowe waba utekereza ku nzira urimo inzira urimo wibwira ko ari nziza ariko se koko ni nziza none waba uri mu nzira ariko amaherezo yayo ari inzira y'urupfu buri muntu wese ndi muri iri jambo asuzuma inzira yaba arimo inzira yawe inzira ugendamo mu bitekerezo byawe imigambi urabona abantu benshi bicwa n'amahitamo buriya no muri edeni eva yatsinzwe mu mahitamo hari igiti cy'ubugingo hari n'igiti cy'ubwenge bumenyesha ikizanike hari igiti bemererwa kurya ariko hari n'igiti batemererwa kurya amahitamo y'umuntu ni yo kibazo buri muntu iyo ahisemo nabi aba azahura n'ingaruka mbi kandi wahitamo neza ukazahura n'ingaruka nziza ubuzima twese tubayeho ni ubuzima bw'amahitamo mwibuka ababembe bari barajugunywe inyuma y'ingando ku irembo hanyuma isamariya hanyuma igihe kigeze baravuga batese tugume hano turapfa ese dusubire mu murwa kandi nzariwe urimo naho ni reka nu dukeze urugerero ngo nibatwica byose n'ugupfa ariko nibadukiza tuzabaho hanyuma bafashe umwanzuro mwiza bahisemo neza baragenda imana icyo yakoze yiyunga kuri no imi, bo noneho barangije imirindi ingabo zabagirira nabi bo bice zumvishe imirindi zumva ngo namagare n'amafarashi binini cyane bikomeye cyane batekereza ko ari ingabo zibateye bose barahunga bataurugerero bagezeyo bararya bnebatekadusubizeo iyi nkuru nziza e, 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 tuyibwire n'abandi kwicwa n'inzara amahitamo meza abantu benshi bishwe no guhitamo nabi ese nawe waba warahisemo nabi cyangwa ni neza hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza ariko amaherezo yayo ari nzira y'urupfu hakabaho n'inzira nziza umuntu amaherezo yayo ikaba ari inzira y'ubugingo hanyuma rero inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo zisa nkaho ziri ku pararero zisa nkaho zibangikanye hanyuma ntiziteze guhuza ariko nanone abazijyamo bose baba bakwiriye gushishoza akamenya inzira arimo bibiri iravuga ngo dore nshyi z'inzira ebyiri imbere yawe urupfu n'ubugingo wihitiremo umugisha n'umuvumo wihitiremo haba hari inzira nyabagendwa rero yabakiranutsi ariko hakabaho n'inzira umuntu we yibwira ko ari nziza nyamara amaherezo ari inzira y'urupfu ndakwifuriza kuva mu nzira wibwira ko ari nziza nyamara amaherezo yayo yaba ari inzira y'urupfu reka dusome imigani igice cya cumi na gatandatu umurongo wa cumi na karindwi bibiri iravuga ngo inzira nyabagendwa yabakiranutsi ni ukureka ibibi uwirinda mu migenzereze ye aba arinda ubugingo bwe mu yandi magambo ukwiriye kumenya inzira nyabagendwa yabakiranutsi ni ukureka ibibi inzira nyabagendwa yabakiranutsi ni ukuva mu bibi ni ukuva mu bya iyo niyo nyabagendwa iyo niyo nzira umuntu akwiriye kunyuramo buri uko wabagaho uri mu bibi uri mu byaha iyo utangiye kuva mu byaha uba utangiye kuyoboka inzira nyabagendwa ariko ya nzira nyabagendwa yabakiranutsi yesu wacu ashimwe cyane hareruwa inzira nyabagendwa yabakiranutsi ni ukureka ibibi ibibi ni ibihe n'ibyaha ibibi ni ibihe umuntu wese yaremwe ku gipimo cyaho azi ikibi icyo ari cyo inzira nyabagendwa yabakiranutsi ni ukureka ibinyoma inzira nyabagendwa yabakiranutsi ni ukureka ubugome inzira nyabagendwa yabakiranutsi ni ukureka ubuso n'isambanyi inzira nyabagendwa y'abakiranutse ni ukureka ubusinzi inzira nyabagendwa y'abakiranutse ni ukureka ibyaha byose uko ubizi kuko umutima wawe ubuze ukuri hareruya ngo uwirinde mu migenzereze ye burya abarinde ubugingo bwe hareruya umuntu iyo yirinda mu migenzereze ye aba arinda ubugingo bwe ntabwo urinda ubugingo bw'abandi abantu bajya banyica bakanezeza rwose iyo barimo kudabagira umuntu akajya akavuga ngo tujye kurya ubuzima ubuzima ntabwo ari igiti k'inturusu ku buryo cyatemwa kikongera kigashibuka ubuzima umuntu araburya ariko iyo burangira aba arimo gusamba hari abantu bagiye barya ubuzima hanyuma nyuma y'igihe kirekire akajya kwikanga agasanga yaranduriyemo ikirwara kidakira agasanga yaranduriyemo indwara iho rimo akabona n'imitungo afite atazayirya akabona n'abana afite atazabarera inzira yibwiraga ko ari nziza irasoza ihinduka inzira y'urupfu hanyuma rero ndagira ngo uyu munsi witekerezeho imana yo mwije irigufashe witekerezeho ugira ikintu utekereza none ugira icyo wibwira none muri ya nzira waba urimo yo mu mutima no mu bitekerezo byawe hazi nk'ukuri kuko imana nawe muzi ukuri imana nawe musobanukiwe ukuri abantu bashobora kukubona bakakwitiranya ariko wowe uzi ukuri ntabwo wakwitiranya nta n'umuntu n'umwe wavuga ngo asobanukiwe ijana ku ijana uwo uriwe uretse wowe n'umutima wawe ndetse n'imana yawe mvuga aya magambo rero ndimo ndavuga ngo inzira nyabagendwa yabakiranutsi niyo ukwiriye guhitamo maze inzira itari nyabagendwa ukayivamo beka dusomeye saa mirongo itatu na gatanu umurongo waho wa munani bibiriya ivuga ngo iki saa mirongo itatu na gatanu umurongo wa munani bibiriya iravuga ngo kandi hazabayo inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera abanduye imitima ntibazayicamo ahubwo izaba iyo aba abandi abagenzi n'aho baba barabaswa ntibazayiyoba hareruya ndashima imana kubwira ijambo bibiriya mvuye ngo hazabaye inzira nyabagendwa ngo iyo nzira izitwa inzira yo kwera mu yandi magambo bibiriya niba ivuze ngo hazabaye inzira nyabagendwa bisobanura ngo haba hariho n'inzira itari nyabagendwa wowe uri mu iyo ese uri mu nzira nyabagendwa cyangwa uri mu nzira itari nyabagendwa hazabaye inzira nyabagendwa bisobanura ngo abantu twese uko tubona twirirwa tugenda bariya bantu uhura nabo umunsi ukira bamwe bari mu nzira nyabagendwa abandi bari mu nzira itari nyabagendwa nicyo mvugana nawe aka kanya ndavugana nawe ngo uve mu nzira itari nyabagendwa utangire kuboneza mu nzira iri nyabagendwa kuba umuntu ari mu nzira iri nyabagendwa ntabwo ari ukuba ari muri kaburimbo ntabwo aba ari mu muhanda wo muri karitsiye umuhanda ukoze neza cyangwa umuhanda w'igitaka ntabwo ibingibi ari byo tuvuga ahubwo ni inzira itarimo umutima w'ibwira ibibi inzira ituzuye gukiranirwa inzira za buri vuga ikaba ngo hahirwa abadakurikiza imigambi y'ababi ngo ntibahagarare mu nzira z'abanyabyaha ngo n'inzira abantu bacamo ariko biyeza n'inzira abantu bacamo ariko bitekerezaho bakajya bagenda bisuzuma bakavuga bati ese ubu tumeze dute twitwara gute ese ndatunganira imana ndi mu bushake bw'imana ndi mu murongo imana ishakamo ndimo nditwara uko imana ibishaka ndagira ngo imana igufashe mu izina rya yesu christowin azaleti hareruye ngo mvuga ibingibi aho kugira ngo utegereze umunsi w'imperuka kugira ngo uzaba ari usobanura ibintu tega amatwi ijambo ry'imana rikubature rigukure mu bubata bw'icyaha umazemo igihe rigukure mu bubata bw'icyaha utinzemo ndagira ngo imana igufashe mvuga aya magambo mu izina rya yesu kirisitu haliluja inzira ntago abanduye imitima bazayicamo reka mvuge akantu gato ku byo yesu yavuze yesu yaravuze ngo ngo mwumvishe ko byanjye yanditswe ngo ntugasambane ngo ariko ngiye ndababwira yuko umuntu ureba umugore wundi akamwifuza ngo aba yamaze gusambana nawe mu y'andi magambo mu mutima aba yamaze gucumura imbere ya yesu baba bamaze kwandura imbere ya yesu baba bamaze gukiranirwa cyokora imbere y'abantu ntago bagufatanya na wa mugore imbere y'abantu ntago bakubonye ujya kwiba imbere y'abantu ni umwere ariko se n'imbere y'imana ni umwere urabona abantu benshi bazi gukizwa imbere y'abantu ariko bananiwe gukizwa imbere y'imana abantu benshi bazi gukiranuka imbere y'abantu ariko bananiwe gukiranuka imbere y'imana ndagira ngo imana yo mu gufashe mw'izina rya yesu mwuka wera kugirire neza mvuga ya magambo ndagira ngo imana igutabare izakumarira iki kuba abantu bakuzi nkaho uri umwere kuba abantu bakuzi nkaho uri inyangamugayo nyamara ku mana utari inyangamugayo nyamara ku mana utari umwere udakomeza urugendo rw'agakiza nkuko warutangiye reka mvuga ya magambo kugira ngo imana igira abantu itabara imana igira abantu ifasha imana igira abantu Imana igira abantu ikura muri ubwo buretwa bwo kubaho bakoreshwa imirimo ariko itari mu mahitamo yabo abanduye imitima ni bande ni abantu bakiranirwa mu mitima no mu bitekerezo nyamara imibiri itakiraniwe iyi mibiri rero reka mbabwire iki ngiki iyi mibiri ntabwo izabona imana uyu mubiri uradushuka ariko ntabwo uzadukura ku munsi w'urubanza ntabwo uyu mubiri tuzaba turi kumwe bamwe bifuza gusambana bakemura ikibazo cy'umubiri abandi bifuza bifuza kwiba bajya ngo bakemure ibibazo by'umubiri abandi nabo bakifuza kunywa inzoga kugira ngo bakiranure ikibazo cyo biyumvamo mu mubiri ariko ndagira ngo mbabwire ijambo ry'ukuri uko uyu mubiri utazaduherekeza imbere y'imana data cyangwa imbere y'intebe y'imanza ahubwo umuntu w'imbere niwe uzagera hariya mu yandi magambo umubiri wawe uragushuka ukawuha ibyo ukeneye bizagushyira mu rubanza kandi uwo mubiri utazagufasha kuburana urwo rubanza mvuga ya magambo ndagira ngo imana igutabare iki gihe tugezemo twegereje iminsi yo kugaruka k'umwami buri muntu wese akwiriye kubaho yiteguye kuko uzaza atazatinda kandi akwiriye kugusanga wejejwe akwiriye kugusanga utanduye akwiriye kugusanga waritunganije wirimbisha nk'umugeni witeguye kugendana n'umukwe aho umukwe ari buzire kandi umukwe azaza atunguranye mvuga aya magambo ndagira ngo imana igufashe mu izina rya yesu umenye kwa kandura umutima ko bishobora kukubuza na by'ubugingo ndetse aravuga ngo ndababwira ukuri yuko aba yaramaze gucyirandwa aba yamaze gusambana uwifuza kwiba aba yamaze kwiba nubwo batamufashe nubwo batamufunga nubwo batamusanganye nyine hari ukuntu umuntu aba ari aho akajya atekereza akifuza gusambana akifuza gusambana n'umuntu runaka yesu uba aravuga ngo uba wamaze gusambana nawe yego nta nda yaguteye yenda nta nazida yaguteye nta n'iyindi ndwara yaguteye imbere y'abantu ni umwere ariko imbere ya yesu ntabwo ari umwere ndagira ngo imani igutabare nibo waragerageje kuba imbere y'abantu umwere ugerageze no kuba imbere y'imana umwere nibo warabaye imbere imbere y'abantu warabaye umwere wongere na gutera indi ntambwe yo kuba umwere ni imbere y'imana mu izina rya yesu kandi yesu agushoboze dore ko byose dushobozwa byose na christ duhe imbaraga hareruya bibiri we ngo abanduye imitima umuntu wari igihe yandura umutima ariko mu mubiri atigeze ajya gukora cya cyaha ibi biza n’ingaruka abantu benshi bakaba bari mu murimo ariko bananduye imitima abantu benshi bakaba bari mu nzu y'imana ariko rimwe na rimwe banduye imitima abantu benshi bakaba banakiranirwa mu bundi buryo butagaragarira abantu ariko bugaragarira imana iki cyaha cyo uzakihanute bibiri bivuga yuko atazatwara ufite ikizinga cyangwa umunganya abantu benshi biyihannye ikizinga ariko bananiwe kwihana umunkanyari ikizinga ni umwanda ariko ari si umwanda mu yandi magambo mukwiriye kwiga gukira icyaha n'igisa nacyo kwihana icyaha n'igisa nacyo igisa nacyo wagisigiyende ninde uzakwihanira mu mwanya biba we ngo abanduye imitima ntabwo bazayicamo ariko umurongo ukurikira uravuga ngo ngo ahubwo izabiye bandi hari abantu imana ishyize ahantu mu gakuba yabaye ngo ba ababandi hareruruya abo ni bande ni babandi batanduye imitima abandi bazi ko imana yabo yaba yahamagariye gukiranuka Yesaya siya biba ireba ngo njyewe witekana guhamagariye gukiranuka nzagufata ukuboko nzakurinda nkwe ku rya ry'abantu hari abantu imana yahamagariye gukiranuka twese nkuko yaduhamagariye gukiranuka noneho hari abashyize mu bikorwa bakirana nibyo n'iyo ntambara bahora bezwa kuko imana yacyo niyaduhamagariye kwanduzwa yaduhamagariye kwezwa bazi ko kwezwa ari ngombwa bahora bamesera ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'imana niba nawe ari kubigenza ubeho mu buzima bwo kwezwa uhore wezwa kugira ngo umutima wawe uhore wera bibiri ngo abanduye imitima ntibazayicamo iyi nzira rero ni iyihe nzira hareruye inzira abanduye imitima badacamo ni nayo nzira yonyine umwanzi wawe watacamo ni nayo nzira yonyine abaguhiga batacamo ni nayo nzira yonyine abantu benshi bararwanywa bafite intambara nyinshi bafite ibibazo byinshi ariko nanone rimwe na rimwe bikongerwa ubukana naho baca iyo uca mu nzira mbi iyo uca mu nzira idafututse iyo uca mu nzira abanduye imitima bacamo burya nabadayimoni banduye imitima na satani nawe ari mu banduye imitima noneho n'abarozi bari mu banduye imitima n'abapfumu bari mu banduye imitima ubwo mu yandi magambo ubu uri mu nzira ba abandi bacamo bivuze iki bivuze ngo uri mu nzira n'ubundi abanduye imitima bacamo nabanzi bawe bayicamo rimwe na rimwe rero bakayigucamo ariko uyu munsi naje kuvuga ngo inzira yawe si nzira y'umwanzi wawe ibi bishatse kuvuga ngo iyo umuntu yahisemo guca mu nzira y'abakiranutse inzira nyabagendwa y'abakiranutse umwanzi wawe we ntiyabasha kuyicamo nicyo kizakira itandukaniro hagati yawe n'umwanzi wawe nicyo kizacogoza intambara zawe ndagira ngo imana ya buramu na isaka na yakobo igufashe igutabare ikubohore kandi ikugirire neza uve mu nzira iyo abanduye imitima ujye mu nzira nyabagendwa y'abaciranutse iyi ni inzira nemera iyi ni inzira nkunda iyi ni inzira ntekereje uyu munsi numva dukwiriye kuyiganiraho inzira umwanzi wawe watacamo reka mbabwire ese wari uzi ko umuntu ashobora kuba yanduye mu mutima imbere y'imana ariko imbere y'abantu ari umwere nta mbuga y'umuriho rero ngibi ni ibiba byavuze ngo uwo muntu aca mu nzira ya yindi yabanduye imitima itari nyabagendwa uyu munsi ugenda ashakanye nawe tuvugane ku kintu twise inzira nyabagendwa noneho yaba kirandutse ni ukureka ibibi aho umwanzi wawe adaca ndagira ngo imana yo mu ijiri igufashe bitekerezeho hari ahandi hantu waca satana atemerewe guca hari ahandi hantu waca abazimu batemerewe guca hari ahandi hantu waca abarozi bataca hari ahandi hantu uca amajyini ntahace hari ahandi hantu waca amahembe ntahace aho ngaho ni hehe ahandi agira ngo tubitekerezeho byibazeho cyane yesu wacu ashimwe cyane hareruye igihe kimwe iyo tugiye mu gitabo cyo kuva igice cya cumi na kane umurongo w'abantu wa cumi na gatanu twihute cyane iyi nkuru tuyisomeho gakeya nihuta cyane igice cya cumi na kane ngo uwiteka abaza ni iki igitumye unakira bwira bisirayeri bakomeze bagende nawe umanike inkoni yawe urambure ukuboko hejuru y'inyanza uyigabanye abisirayeri bace mu nyanza hagati nko ku butaka nanjye ndanangira imitima y'abanyegiputa bajyemo babakurikire mbone kwihesha icyubahiro kuri farawo no ku ngabo ze zose no ku no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi be abanyegiputa bazamenya yuko ndi nduwiteka nimara kwihesha icyubahiro kuri farawo no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi marayika w'imana wajyaga imbere y'ingabo z'abisirayeri arahavagiye inyuma yabo ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo ijya hagati yabo n'ingabo z'abanyegiputa n'iz'abisirayeri bariya ibabera igicu cy'umwijima abandi baba umucyo ubamurikira nijoro ijoro nijoro ijoro ryose mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja uwiteka wuhishe umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose usubiza inyanja inyuma amazi uyagabanyamo kabiri maze hagati y'aho yari ari hahinduka ubutaka bwumutse abisireri bajya mu nyanja hagati baca nko ku butaka amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso abanyegiputa barabakurikira amafaranga ashi ya farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bajya mu nyanja hagati bibakurikiye mu gicucu cya nyuma uw'iteka yitamuruye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'abanyegiputa ngo bacikamo igikuba akura inziga ku magare yabo bituma kururika ruhije cyane abanyegiputa baravugana bati duhunga abisirayeli kuko uw'iteka barengera akarwanya abanyegiputa haleluya ndashima imana kubwira ijambo igihe abana ba israel bari muri Egiputa baje gukoreshwa imirimo y'uburetwa iyo nkuru ni ndende si ndi cyane hanyuma imana iza gutegura igihe cyo gukurayo abo bana ituma mose kugira ngo ikureyo abana imaze kwibuka isezerano abana ba israel ibakure muri ejo yibutse isezerano yagiranye na burahamu hanyuma mvuga aya magambo, umunsi uragera nyuma ya bya byago uko byatondekanyije kimwe bibiri bitatu bine kugera ku icyenda n'icumi hanyuma biba ngombwa ko babarekura baragenda farawo arabarekura baragenda aboko bageze imbere baca ahantu bari bayobowe n'imana bari bayobowe naya nkingi y'igicu nayankingi y'umuriro uko byasimburanaga ku nijoro bagera ku nyanja barangije babura inzira ariko bagiye kureba inyuma yabo babona ingabo z'abanyegiputa zibakurikiye n'amagare n'amafarashi babanzi babo bibihe byose noneho baba babakurikiye cyane biba birakomeye babakurikiye barashaka kubatsinda kuri riya nyanja hanyuma bitegereje ibumoso ugasanga ni imisozi bitegereje iburyo babona ni umusozi babona ntabwo bagifiteho guhungira barangije barataka cyane munsi ataci witeka witeka aravuga ngo niki gitumye untakira cyane untakira arangije avuga ngo bwira bisi rero bagende barakomeza bagera ku nyanda ngo urambure ukuboko hejuru y'inyanda imana yacu ndayikunda niyo yonyine ishobora guca inzira hatari inzira no mu buzima bwawe hatari inzira ndagira ngo imana ihaca inzira mu izina rya yesu inzira yacu ntabwo ariyo nzira y'ibiturushya yacu ntabwo ariyo nzira y'intambara zacu hari ibintu bitwiruka inyuma ariko hari ahantu twaca bikazananirwa ndagira ngo imana yo mu ijiri igufashe kandi igutabare abana bahise binjiramo hagati barangije baragenda abanyegiputa nabo bacamo Abisirayeli bageze hakurya uwite karabwira ngo ngera urambura ukuboko hejuru y'iyo nyanja ngo inyanza yongere iterane inyanja isubiza amazi guhurura kwayo amagare y'abanyegiputa yose ararengerwa hanyuma n'amafarashi yabo n'ingabo zabo n'intwaro zabo n'ibyabo byose inzira yari iy'abayisraeli ntabwo ariyo yari inzira y'abanyegiputa inzira yawe nawe ntabwo ariyo yababisha bawe ntabwo ariyo yabanzi bawe hari ibyinshi biguhiga kuko tudakirana n'abafite umubiri n'amaraso hari imyuka igukurikirana hari imyuka ya karande yo mu miryango hari imyuka irondora amaraso yawe ariko hari ahantu twinjira akananirwa hari ahantu wagata agatakara hari ahantu twinjira Imana igashira itandukaniro hagati yacu hanyuma n'abanzi bacu hareruruya bibiriya ibivuze neza iravuga ngo barambuka hanyuma isubizamo imana irangije igira ite iramubwira ngo rambura ukuboko amazi arongera araterana abanzi b'abisirayeri bose bose barimbukira muri iyo nyanja abanzi bawe bazarimbukira mu nzira waciyemo n'ubumenyi inzira ukwiriye gucamo abanzi bawe bazarimbukira mu nzira uciyemo n'uca mu nzira ukwiriye gucamo ariko ni ukomeza kubaho mu buzima bw'akajagari nukomeza kubaho mu buzima bwo kujabirira imana yo y'umwijiri gutabara mu izina rya yesu uyoboke inzira nzima inzira yo gukiranuka ibi byagufasha iki byagutabara hi'iki byagufasha kugira ngo unanize umwanzi wawe wahereye ukiri mu bwana cyangwa utaranavuka akugendaho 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 ari kumucisha ahantu atazabasha guca hanyuma bageze hakurya bagiye kubona babona abanzi babo bararengewe bamenya yuko inzira yabo atariyo nzira y'abanzi babo miliyoni ijana indirimbo ntabwo bari barepese ariko bose barayikirije barangije bararirimba miliyoni atera indirimbo hari abantu bazatera indirimbo nibamara kumenya neza yuko inzira yabo atari iyo nzira y'abanzi babo mu izina rya yesu miliyoni arayitera arangije araririmba abana b'imana batera hejuru barangije bahimbaza imana yabo imana kuko ibakoreye igitangaza imana kuko ibakirira umwanzi wabo mvuga aya magambo ndagira ngo mu izina rya yesu nawe imana ikuyobora inzira yo gukiranuka hanyuma nurangiza ugere ku munsi watera iriya ndirimbo iriya ndirimbo iririmbo n'abantu iriya ndirimbo iririmbo n'abantu baciye aho bari bakwiriye guca kandi hananije abanzi babo iyi Imana imaze gushyiraho itandukaniro hagati yawe n'abanzi bawe nawe iyo ndirimbo wayitera nk'izina rya yesu mvuga aya magambo ndavuze ngo inzira yawe ntabwo ariyo nzira y'abanzi bawe ibi nashakaga kuvuga ni ibice bibiri tubwira ngo iki mu gitabo cya yohana igice cyaho cya cumi na kane umurongo wa gatandatu bibiriya muri Yohana igice cya cumi na kane umurongo w'aho wa gatandatu bibiri ivuga ijambo ryiza cyane itubwira inzira yacu natwe mu isezerano rishya itubwira inzira dukwiriye kunyuramo bibiriya iravuga ngo yesu aramubwira ati nigenzura n'ukuri n'ubugingo ntawe ujya kwa data ntamujyanye yooo yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo ntawe ujya kwa data mugihe iyi nzira yacu ntabwo ariyo nzira y'abanzi bacu iyi nzira yacu ntabwo ariyo nzira yababisha bacu iyi nzira nzira yacu ntabwo y'ibiduhiga yesu niwe nzira yacu yesu niwe nzira tunyuramo ntawe ujya kwa data mugihe iyo umuntu yamaze guhitamo yesu ukwiso akanyura muri iyo nzira abanzi bawe ntibacamo reka mbabwire ngo abazanyura muri iyi nzira amahembe ntabwo azanyuramo amagi ntabwo azacamo ntabwo zacamo imandwa ntabwo zacamo yesu ni inzira idacibwamo n'amahembe ni inzira idacibwamo n'amajyini ni inzira idacibwamo na nyabigini ni inzira idacibwamo n'abacwezi ni inzira idacibwamo n'abarangi ni inzira idacibwamo n'abanzi bawe muri muriwe komeza urugendo uce muri kirisito kuko ari we nzira yawe hanyuma ibyakurwanyaga bizajya bitangira kunanirwa kubera ko iyo wegera yesu uba wegera imbaraga z'imana iyo wegera yesu uba wegera amahoro iyo wegera yesu wowewegera umugisha iyo wegera yesu wowewegera umunezero iyo wegera yesu wowewegera amahoro abisi batagira iyo wegera yesu wowewegera ubutabazi mvuga aya magambo ndagira ngo imana yo mwijire igutabare umenye yesu ku isoko we nzira nuboneza we umwanzi wawe arananirwa nuboneza we umwanzi wawe arapsingwa umwanzi wawe hari ahantu atarenga wegera yesu abadahimu bagatangira kwigira inyuma wakwegera yesu abazimu bagatanga Anjira guhunga wakwegera yesu ibikurwanya bigatangira kunanirwa mvugey amagambo ndagira ngo imana y'umwami wacu yesu ihimbazwe ihabwa icyubahiro kubera yuko yadushyiriyeho inzira umwanzi wacu atacamo ibi ngiba ukwiriye kubimenya nawe ugatabarwa muri yesu harimo imbaraga z'imana harimo imbaraga zikomeye umugore wari umaze imyaka cumi n'ibiri ari mugongo we yarabimenye arangije aramwegera aribwira ati ni inkora kurushunda rwe gusa Ndachi. arangira yamwegera uko yegeraga yesu abadayimoni bari baramuteye indwara yo kuva baratangira bashyu ubwoba baratangira barahunga baratangira bararekura iyo twegera Yesu ni indwara ziragenda iyo yesu abadayimoni baragenda iyo twegereyesu tuba duciye mu nzira twari dukwiriye gucamo ndagira ngo wegere yesu ubone amahoro aturuka kuri we wegere yesu ubone imbaraga zituruka kuri we kuriwe yesu ubone ubuzima buturuka kuri we wegere Yesu ubona umugisha umuturukaho umugore aramwegera arangije aragenda amukoraho amaze kumukoraho akoze ku rushunda gusa ngo amenye yuko akize cya cyago cye na Yesu ngo yumve hari imbaraga imuvuyemo kubera ko hari umuntu umwegera agakoraho yesu ni inzira nzima ni inzira y'ukuri n'ubugingo uba ntawe ujya kwa data atamujyanye nawe ni umwegera nuca muri iyo nzira ntabwo abanzi bawe bazayicamo ndagira ngo imani igufashe kandi imani igutabare kandi imani ku inzira izina rya Yesu nkuko yayoboraga abisirayeri mu nkingi y'igicu no mu nkingi y'umuriro twebwe tuyoboze umwuka wayo wera igusukeho umwuka wayo wera utangire kumva uyoborwa n'umwuka wera mu nzira yo gukiranuka ukayabera imana yo mwijire umugisha murakoze imana ibagirire neza mwinyemere dushima imana kubw'ijambo ryayo data mwiza mu izina rya yesu ndagushimiye ni koko dusobanukiwe inzira yacu ntabwo ariyo y'abanzi bacu buri muntu wese mwami ndakwingiza nciye bugufi cyane kugira ngo umuyobore inzira nyabagendwa yabakiranditse mwuka wera tabara uyobora abantu inzira niyo nzira yonyine bazacamo abanzi babo bakajya bananizwa iteka niyo nzira yonyine bazaca ababisha babo bakananirwa ndakwingiriza mana yanjye buri muntu wese wumvishe ijambo mushoboze guca mu nzira umwanzi we atabasha gucamo icyubahiro kikugarukire kuko uri umwami mu izina rya yesu christowina zaret amen imana umugisha sharon